Ndabashimiye mbifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe mwe mwese mudahwema kubana n'umuco wa TV kamwe na radio televiziyo n'uru ya mashariki mukomeze mugire impagarike n'ubugingo. Turi mu makuru yacu y'ikinyarwanda yo ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 9 2024 ku mugoroba. Bwana Sentama uraho? Muraho neza mushakamba. Yego, nanjye ndaho ndakomeje. Yego. Tuje mu makuru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko nari mbivuze. Tugiye kugaruka ku ngingo eshatu z'ingenzi zikurikira, aho mu mujyi wa Goma abapolisi biciye mu gipolisi ariko urumva ntibafatanije na bagenzi babo ba Wazalendo n'abandi batangiye guhiga bukware bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bavuga ko ngo bashyigikiye cyangwa se banahisha M23, aho batangiye gusenyerwa amaduka ndetse no gufatwa mu nzira bisa n'umukwabu wo guhiga bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ibintu bigaragaza ko noneho Kongo yeruye guhiga abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ku mugaragaro. Si ibyo gusa kandi, turi buze kugaruka ku mugabo witwa Jean Pierre Lacroix, akaba ari umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye ushinzwe ibikorwa byo kubungabunga amahoro. Jean Pierre Lacroix yashishikarije MONUSCO yongera kuyibutsa nayisaba ko igomba gufatanya na FARDC ndetse na SADC kurwana, urumva ubwo no kurwanya M23 birumvikana. Ikindi kandi turibuze kugaruka ku byagaragajwe na Angola, aho yaganiriye na Perezida w'u Rwanda ndetse yohereza intumwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bwana Sentama, ngira ngo ingingo z'ingenzi nizo, nubwo zibanzirizwa n'intabaza ndetse n'agahumamunwa kari kubera mu mujyi wa Goma ku bantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari kwicirwa, batoterezwa, bakorerwa ibibi byose ku butaka bw'iwabo, kandi byitwa ngo bari kubikorerwa n'abanyekongo bagenzi babo. Ibyo ni ukuri Bwana Mushamba, ngira ngo ntabwo ari muri Goma gusa si kubavuga ururimi rw'Ikinyarwanda gusa barimo bazira uko basa, ngira ngo n'ejo arabibonye tukabihuza n'ibyahoze biba ejo muri Ituri, aho abahema bibasiwe basenya amazu yabo ku manywa y'ihangu babasenyera babangaza ku musozi, ngira ngo arabibonye Bwana Mushakamba. Kuba biriya byarabaye rero ni ikigaragaza ko Kongo irimo kubikora hose, ntabwo ari hariya honyine, ariko ibirimo kubera Goma byo n'agahoma munwa. Guhora umuntu ururimi avuga ntabwo babahiga byonyine, ahubwo barimo baratwara n'imitungo yabo. Uku rero gutwara imitungo yabo, kubahiga abo babonye bakabica, ngira ngo Goma byahinduye isura cyane. Bajyaga bafata umwe umwe ariko noneho beruye barimo baragenda urugo ku rundi babahiga kugira ngo babafate, ngo icyo baza kubakoza bashobora kubica, bashobora kugira batamenya, ariko ntabwo byoroshye Goma pe. Birumvikana mu mujyi wa Goma ntibyoroshye nk'uko wari ubivuze, bari kujya mu maduka bagasahura bagasenya bakajya mu mazu mu nzira bakabo bahuye nawe. Ibi nanone biragaragaza ko cyangwa birashimangira ko umunyarwanda nubwo hari abari bacyambuka ariko u Rwanda rwagiye ruvuga kenshi ko umutekano wabo butizewe, ubwo ku munyarwanda aho biravuga ngo nuza tuzakwica nta kwirirwa tubaza cyangwa tuvuga ibidukora ikindi. Baranabivuga, barabyandika, iyo urebye ku mbuga zabo nibyo birirwamo, nta kindi nibyo birirwamo. Urumva rero ni akaga gakomeye, kandi buriya utaza kugira ngo ni ibintu birebire, buriya n'abarundi babirimo, FDLR birimo, cyane ko buriya mujyi wa Goma buriya waragutse, FDLR barubatse bahashoye ibikorwa kubera babaga mu bucuruzi hariya, na bamwe wumva basahura nibo baba basahura bagira ngo babone ukuntu babone ibyo bazahungana, kuko ngo bibazaga ko n'ubundi bagomba guhigwa, bari biteguye guhigwa nk'uko iriya gahunda Kongo itarayihakana yari imeze. Ubwo rero biriya barimo kubikora bagira ngo bangaze abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda,
ni ibintu bihoraho bamwe barafunzwe buriya hari ababakire bavugaga ururimi rw'ikinyarwanda babagari bafunzwe kugira ngo ujyukurikirana yumvise n'abitwa ba Mwangacucu uriya wari Kamanzi Kamanzi abo barafunzwe hari n'abandi nzige wabaye hariya hari nka hari nk'umupolisi witwaga Paipai ese yari umutware hariya umupolisi witwa Paipai ni mwene Gatambiye babarire kumuvuga ariko nawe ngira ngo baramutwaye bari bamujyanye ikishasa bamuhoye ibintu bitumvikana nawe yego rero ni ibintu biriho hariya byabanje kugenza amaguru make ariko ubu ngubu byafashe umurego birakomeye cyane sinzi rero abariyo kubaye kubigenza ukuntu bazahikura ngira ngo impamvu tubivuga ni ukugira abantu babimenye ko noneho biri kuba ku mugaragaro bitari kuba mu buryo bwa rwihishwa ko ari umukwabo wo guhiga urugo ku rundi ntawe basize uwo bahuye nawe mu nzira batwara kubatwara ari ukujya kubica nta kindi bisobanuye ariko ikindi abantu bagomba kumenya ikibiri inyuma nta kindi nubwo bari kuvuga ngo ni abakorana abahisha cyangwa abandi bagushyigikiye mu Ventura ariko ubundi ukuri nyakuri ni uko hari iriya goma ngo barashaka kuyiteguriramo ibitero byo gutera Mventura byo gutera u Rwanda rero babangamiwe cyane ngo nuko babona bavuga ikinyarwanda bakiri hariya bazajya babwira bagenzi babo bakabwira mu Rwanda ko ibintu biri gutegurwa bakabwira mu Ventura ko ibintu biri gutegurwa ibyo nibyo bibabangamiye ariko amakuru ahari ni ukugira ngo bakomeze ibikorwa byabo byo kwitegura kwesitara imbunda n'ibindi bikomeye bifuza kwesitara kugira bazabone uburyo barasa mu Rwanda ariko iyi gahunda yo gusenyera abanyarwanda ngo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda twongere tubibutse ko yatangijwe na generali wa polisi ndumva niba yitwa ngo Abavani wabwiye abapolisi ko bagomba guhagurukira umwanzi ukorana na Mventura wo muri Goma ko agomba gushyirwa mu isanduku iyo mvugo bayumve ni ugushyirwa mu isanduku ashyingurwa nta kindi wasanga ariyo ya proje batangiye yo kujya ngo bashyingura abantu ngo bishwe na Mventura babasivire ubwo nyine bagiye kuzajya barambikamo abantu bagiye bafata ubundi bakabica ikindi ni uko ibyo byatangijwe no kuba polisi mu mujyi wa Goma iri gutangira igafata igasahura amabutike n'amazu byose by'abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ubu rero twavuga ngo buri wese akoreshe ijwi rye yaba kuri social media n'andi yashoboka atabariza abaturage bari muri mu mujyi wa Goma bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bagaragaza ibiri kuba bafate video bafata amafoto byose bashyire ku karubanda buri muntu wese uri ku isi abimenye turebe ko wenda hari igitutu cy'imiryango mpuzamahanga cyangwa ikindi gitutu cyatuma bigabanuka ariko biragoye kuko bameze nk'abasazi buriya umuntu ugeza aho avuga ngo reka ngende nsenyere kandi nice mugenzi wanjye ngo nuko avuga ururimi rwenda ntavuga cyangwa afite inkomoko yaha ni ikigaragaza ko uba wamaze gusara utakiri umuntu ibyo uvuga ni ukuri tujye duhuza ibintu mu kanya twavugaga biriya bibera muri Ituri ariko wibuke n'amakuru twatangaje ejo aho Uburundi bwazanye amakonteneri y'imihoro bukaba buyabitse hariya mu Isake bihuze n'uriya mugambi buriya n'ibiriya byatangiye iyo bihuje biriya iriya mihoro rero yaje bashyize hariya ivuye mu Burundi ni yazanywe kugira ngo izice bariya abantu bakoresheje imihoro yego ngira ngo aya makuru ejo twarayatangaje uracyayibuka yego ndayibuka n'abakunzi bacu barayibuka kuko barayakurikiye reka tujye tujya kureba uyu mugabo wo muri Oni mu gihe gihari cyangwa se yaba akiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se ahakuye ibirenge kuko ku munsi w'ejo nibwo yasuye umujyi wa Goma agera no na Mubambiro hari icyicaro cy'abasirikare ba MONUSCO Mubambiro ni hafi cyane na Sake hose ni mu mujyi wa Goma twavuga ko ari mu mujyi wa Goma kuko ni mu birometero bikeya by'umujyi wa Goma uyu mugabo Jean Dora Croix
Kaba umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye Jean Pierre Lacroix nako si Jean de Lacroix Jean Pierre Lacroix umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye ushinzwe kubungabunga amahoro ari hari yahise agira ati mugende mufatanye na MONUSCO urumva yabwiye abasirikare ba MONUSCO ko bagomba kujya gufatanya na SADC ndetse na FARDC ubwo nituvuge FARDC gare FDLR ubwo nukujya gufatanya na FDLR bagahiga bukware M23 ngo mu rwego rwo kugarura amahoro nubwo ariko babyita ariko impamvu yabyo irumvikana ariko se ibi byose kwavuga ngo wagira ngo ni oda nanone baba barahawe cyangwa ni inama bagiriwe na Jean de Lacroix kugira ngo bajye kwica batangire bahige bavugura imbwa y'ikinyarwanda ibi ngibi ni ibintu hari ibintu bigenda kimwe gikurura ikindi bimeze nka kumwe umuntu yanika imyenda ku mugozi wakurura umwenda umwe yose ugahubangana ni ibintu bifitanye isano urabona ko kandi ni ibintu bifitanye isano atari ukuvuga ngo ni ibyaha hasi hano mu burasirazuba bwa Congo gusa biramanuka bikagenda bikagera no mu Burundi kugira ngo wahoze ukurikira amakuru uko ndibaza ko wayabonye uko bariya bakomerekeye mu mirwano iheruka kubera imbweramana yego uyu munsi barimo kugoma bananiwe kubavura Congo bananiwe kubavura kuko nta miti none bagiye kuvurirwa i Bujumbura mu bitaro bya gisirikare aba FDLR aba Wazalendo aba FARDC abarundi bose abo bagiye bose bagiye kuvurirwa i Bujumbura mu bitaro bya gisirikare ngo rero ni uruhererekane rw'imikoranire irimo hariya uyu muzungu nawe tubanze twibuka uwo ari we uyu Jean Pierre Lacroix tubanze tunamwibuke ngira ngo ni umufaransa yego ni umufaransa wakuriye mu biganza by'abariya bayoboraga ubufaransa igihe jenoside yakorerwaga abatutsi mu rwanda 94 ubwo ni ba mitera yabayeho hariya ni umufaransa urumva nta kindi kizima ari gukora kuko ni umufaransa yenda abafaransa bose si ko ari babi ariko uyu ni umufaransa wa undi w'umuheza nguni wa undi umwe n'abamitera n'abandi urumva rero yageze hariya nta kindi yari gukora yagombaga gushishikariza MONUSCO gukorana na FRDC kubafasha ubwo yanabikora FDLR birumvikana urumva abagabo iyo bakorana ntabwo babaho hari umugabo wigeze kubivuga neza ngo FDLR na FRDC n'abariya bose bakorana kimwe ni ukuvuga basangira byose ntawe wabitsa ibanga ngo arihishe undi ibanga umwe yamenye aribwira undi yego urumva rero aba nabo barakorana ni bamwe ikindi ni uko aba yishakira n'uburyo bw'imikorere kuko abari hariya bari muri MONUSCO barimo barahaha babitwara neza imbere ya leta ya Kinshasa kugira ngo bongerwe n'ikindi gihe cyo gukorana nabo cyane ko urabona bari bavuze ko MONUSCO mu mpera z'uyu mwaka hose izaba yatashye nta na hamwe ikiri ariko uyu munsi iricaye iraganje yavuye mu majyepfo gusa muri Kivu y'Amajyepfo ariko muri Kivu y'Amajyaruguru iracyahari kandi nta gishya nta kintu gishya imaze byari kuba bitunguranye rero iyo avuga ibinyuranye n'ibyo yavuze kuko nibyo tumumenyereyeho si ubwa mbere ni kenshi iyi si inshuro ya mbere kuba aza hariya akagarukira hariya kuba ashyigikira uruhande rumwe ibu byibuke ubihuze n'imvugo ngenda mpuza ibintu ubihuze n'imvugo kiseke byigeze kwivugira ko zagwa akavideo ke arimo avuga ati amahanga yadutegetse ko twakira aba ex-FAR n'interahamwe tutabambuye intwaro tukabafungurira amarembo bakinjira muri Congo tukabaha ubuhungiro tutabambuye intwaro amahanga yavugaga buriya nta yandi nariya y'ubufaransa muri kiriya gihe ya
ni nayo mpamvu bashyizeho kiriya bitaga operation turikwaza. Uyu mugabo rero nta kindi kizima cyamuvaho kirenze iki ngiki. Burya umushakamba nk'umuntu atanga ibyo afite. Yego, nibyo, umuntu atanga ibyo afite, ariko nanone nitugaruka ku ruhande rwa baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo, biriya arabitangaza nk'ibiri mu mutima we, ariko nanone byo kugira ngo arebe ko yakigarura imitima y'abaturage ba Congo, bari kuvuga ko MONUSCO nta kintu imaze, nta n'icyo izabamarira, kuko ikitabamariye mu myaka irenga 20 bamaze hariya itagikora uyu munsi, ku buryo bisa nk'aho nk'ibyo bari gukora bigura, ariko nanone bikagaragaza ko ari ibyo babaziranyeho na n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ariko abaturage bo batabishaka, atari ugushaka kw'abaturage. Abaturage ntabwo babishaka, ntabwo babishaka nibyo nk'uko bivuga, ariko ubundi mu Kinyarwanda baca umugani ngo ntanduru irwana n'ingoma. Abaturage babishaka batabishaka, leta nibishaka leta yabo hari igihe bizaba nta kabuza. Nahoze nkurikirana rero icyo abaturage babivugaho, bari bafashe ifoto y'uyu mugabo ahanya akaboko na guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru General Peter Cirumwami Nkuba. Ifoto y'uyu mugabo bayinyuzamo akantu k'umusaraba kugaragaza ko batamushaka. Yego, babishyira mu magambo y'igifaransa, baravuga bati l'arrivée de cet homme, kuza k'uyu mugabo Jean-Pierre Lacroix, yego, secrétaire adjoint de l'ONU et un non-événement, sa présence comme son absence vaut la même chose, car nous avons déjà scellé, confirmé le départ de cette fameuse MONUSCO. Abati, kuza kwe, no kutaza kwe, nicyo kimwe. Nicyo kimwe, kuko twamaze gufata icyemezo, twamaze kwemeza ko MONUSCO igomba gutaha iwabo. Ngo bagakomeza ngo tous ces politiciens qui veulent tromper la vigilance de la population en cachant la vérité sur le desiderata de tous les mouvements citoyens qui ne veulent plus voir cette MONUSCO au-delà du mois de décembre cette année sont en train de se mordre au doigt. C'est mordre le doigt, twabyita ni nko gukora ubusa. Aba banyepolitiki barimo badushushanya batubeshya twebwe abaturage, bakatubeshya bakatugaragariza ibitari byo, bashaka ko iyi MONUSCO ikomeza ikaguma muri Congo. Twebwe icyo dushaka ko nyuma y'ukwezi kwa 12 k'uyu mwaka tutongera kuyibona hano iwacu. Yego, urumva rero abaturage b'abakongomani mu by'ukuri ntabwo bishimiye ko MONUSCO iguma hari iwabo, bashaka kwigenda nk'uko batahwemye kubisaba, kandi nta mugayo. Mbese abantu bapfa igoma bose ibihari, umutekano wabuze hariya yari ihari. Ibyo byose biba by'ibibazo by'abakongomani, byose biba ihari, nta kintu yabikemuraho. Yemwe, hari na operasiyo yigeze gushinga za operasiyo y'igibatiza amazina ngo niba ari Springbok yabaga hariya mu Isake, ariho bashinze ibirindiro, barangije nibo birutse ba mbere. Rero MONUSCO iby'ibivuga ni ku magambo gusa, ubundi ikishakira imari igakira, igahembwa amadolari ikigendera, ubundi ikigendera igakira, ubundi ntigire icyo ifasha umuturage wa hariya akaguma mu karengane nk'abo ngabo wabonye uyu mugoroba barimo bazira ko bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, basahurwa, bahigwa bukware, n'abahora bapfa buri mugoroba. Buriya nta joro rijya rica muri Goma hataguye umuntu, uvuze umwe waba upfobeje. Reka mvuge umwe, kuko
ushize mu mpuzandengo bashobora kugera ntabwo bajya hasi ya batanu kuri buri joro. Ubwo nagerageje kuvuga bake, yego urumva rero niba MONUSCO ibi byose biba ibeshya ngo yaje kubungabunga amahoro, ugasanga ibi byose biraba bikaba ihari nta kintu itekiza ntaki ahubwo yishakira ibitunga. Ibi ngibi abaturage bafite ukuri ko kuyamagana, iyo ubihuje n'imyaka imaze hariya nta musaruro ntaki. Sinzi niba ijya igira igihe yereka abantu ikavuga iti twageze kuri ibi, ariko mpamya ko ntacyo yabona ivuga yagezeho. Birumvikana. Ngira ngo ibya MONUSCO ntitubitindaho cyane kuko n'ubundi yararambiranye abanyekongo bigaragambya buri munsi, hari abapfa yaba ku mpande zombi mu myigaragambyo rero si igishya kandi bangamiye abanyekongo biragaragara, si ukubeshya nubwo abungukira mu kuba iri hariya bo bakomeje guharanira kwihaguma. Ariko reka tujye i Rwanda ko tujye ubwo turabyita i Rwanda kuko ni kwa Perezida Lorenzo. Lorenzo yagize atya ahamagara Perezida w'u Rwanda, nyuma yo guhamagara Perezida w'u Rwanda yohereza intumwa kwa Tshisekedi. Iki kintu cyabona bimeze ibiganiro twumva mu matwi yacu bidatanga umusaruro, urabona atari ibyo gukomeza gushingura abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Jye mbona Lorenzo yaratsinzwe kandi yananijwe na Kongo, kuko iyo urebye twari tumenyereye ko bajya mu biganiro bigisohoka ukabona imyanzuro iragaragajwe irasinywa. Ariko mu by'ukuri bahuye tariki 14 tariki 15, uyu munsi turi tariki 20, ni ukuvuga hashize iminsi 6. Yego. Nta mishyikirano nta myanzuro yagaragajwe. Mhm. Kibaza rero jye mbona ahubwo buriya hari ibintu bita guhanyanyaza. Rero azi guhanyanyaza, ugiye gushaka umuntu uzi guhanyanyaza ngira ngo niwe wazana mbere, kuko byaramunaniye kandi yananijwe na Kongo. Ngira ngo ibyari byemejwe byose babihakanye bagisohoka, ni nayo mpamvu cyangwa babihakanye bakiri mu cyumba cy'inama, ubwo ngubwo twe twabimenye basohotse, ariko bakiri mu cyumba cy'inama niho babihakaniye byose bikubitwa hasi. Ba rero agihanyanyaza akahamagara uruhande rumwe akajya kureba urundi byonyine, no kuba yohereje ministre w'ububanyi n'amahanga wa Angola, Antonio Tete, yamwohereje ejo Kinshasa ku itariki 19 nibwo yamwohereje. Bivugwa rero ko yari yabanje guhamagara nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ubwo birumvikana nta kindi yamuvugishaga ni ibijyanye na biriya biganiro by'i Rwanda. Baza kohereza umuhagarariye nyine intumwa ye ijyanye ubutumwa i Kinshasa. Yego. Ibi bintu rero ibikorwa byombi telefona no kohereza intumwa ubishyize ku munzani, ubonaho ikibazo kiri. Ikibazo buriya kiri ku ruhande yatumyeho umuntu. Yego. Uruhande rwamuhagurukije, kuko buriya Bwana Mushakamba twibukiranye neza, burya iyo umuntu agiye ari intumwa y'umuntu agenda afite bya byubahiro bya wa muntu wamutumye. Yego. Kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo intumwa irarabirwa n'iyo. Yego. Buriya Ministre Tete Antonio yagiye afite ibyubahiro bya Lorenzo. Yagiye afite ibyubahiro bya Lorenzo kuko yari yamutumye, yagiye mu mwanya we. Agezeyo rero ntawamenya ibyo bavuganye, ntabwo turamenya mu by'ukuri byari bikubiye, ariko hari umuntu ushobora kuba yabishyize hanze w'umukongomani
ndaza gushakisha neza ndamutse mbibonye tuzongera tukabigarukaho tukabiganirira abantu. Yego. Ari ushobora kuba yabishyize hanze w'umukongomani sindamenya neza ariko ndaza gushakisha. Ariko urumva ko niba minisitiri w'ububanyi n'amahanga yahagurutse akajya hariya ikibazo kiri hariya kurusha uko cyaba ku rundi ruhande. Birumvikana niba ahandi hakoresha telefone nuko byoroshye, binumvikana ibyaho, ahubwo aho bitumvikana niho bohereje intumwa. Niko bimeze rwose. Ngira ngo bigaragaje umucyo, twese icyo twifuza ni uko amahoro yaboneka, nubwo byitwa ngo ibiganiro birahari, abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bakaba bari guhigwa, bari kurara bahunga, bari kwicwa ibyabo babyamburwa mu mujyi wa Goma, mbahema bari kumeneshwa muri Ituri, ariyo mpamvu tuvuga ngo ibi biganiro ni byo gushinyagurira abacyakomeza kubabaza bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariyo mpamvu tugomba kuzamura ijwi ryacu tukavuga n'abadukurikira bakavuga bakoresheje platform zose baba bafite, ntibakitinye ibi Facebook ibiki, bavuge turebe ko twarwanya ikibi kiri gukorerwa muri Kongo kandi gikorerwa abantu nkatwe. Bwana Sentama, ngira ngo tugeze no ku musozo w'amakuru yacu. Yego, nibyo, tugeze ku musozo w'amakuru yacu. Reka twibutse abadukurikiraga ibyo twaganiriyeho. Yego, nibyo, twaganiriye ku ngingo z'ingenzi z'uko mu mujyi wa Goma FRDC inyujije mu gipolisi cyangwa ubutegetsi bwa Kongo bunyujije mu gipolisi hatanzwe itegeko ko abavuga abashyigikiye cyangwa se abandi bafitanye isano na M23 ubwo n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bagomba gushyirwa mu masanduku bisobanuye kwicwa. Rero batangiye guhigwa bukware, amaduka yabo bari gusenywa bakibwa, bari kukubitwa, bari kwirukanwa, bari gusenyerwa ibyabo mu mujyi wa Goma. Twageze kandi tukiri mu mujyi wa Goma twarebye iby'umunyamabanga mukuru wungirije wari ushinzwe kubungabunga amahoro witwa Jean-Pierre Lacroix, aho yashishikarije MONUSCO gufatanya na FRDC FDLR ndetse na SADC, ubwo na Wazalendo irimo birumvikana, ndetse n'igisirikare cy'u Burundi cyangwa abarundi ba Neva, kugira tujye tubivuga neza abantu batumva ko tuba tuvuga abarundi muri rusange, ko bagomba gufatanya bakarwanya M23. Ubwo rero abadukurikiye mwabyumvise ikibyihisha inyuma n'ikigamijwe byose, n'ubundi twavuga ko ari ugukomeza Jenoside FDLR yasize itarangije mu Rwanda, aho yahagaritswe n'inkotanyi zabohoye u Rwanda. Nibyo, murakoze cyane Bwana Mushakamba, ngira ngo tugeze ku musozo. Nibyo, yego. Yego, reka dusezere abatwumvaga, tubabwire ngo nakagaruka, ariko two kugenda tutabibukije ko kugira ngo amakuru yacu ajye abageraho mu buryo bworoshye bagomba gukanda subscribe, haba kuri radio televiziyo Nuru ya Mashariki yemwe no ku Muco Wacu TV, kugira ngo amakuru ajye abizanira. Abakeneye kandi kudutera inkunga z'ibitekerezo nibagane ahanditse comments, batwandikire baduhe ibitekerezo byabo kugira ngo bidufashe kubagezaho amakuru anoze neza. Yego, Ntama rero Bwana Mushakamba. Yego, urakoze cyane kuba twafatanije amakuru yo ku mugoroba uyu munsi ku itariki ya 20 z'ukwa 9 2024. Nshimiye kandi n'abandi bose badukurikiye, Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane.